ariko buriya ni nk'iki wenda utekereza ku utekereje ubukwe bwawe nugera mu rugo n'umugore kwa kundi babo bamaze kumuguha nta bintu bufitiye amashyushyu ku bukwe bwawe ni byinshi burya iyo utigeze ukubagana uvuga uti noneho bya binda abantu bemeze yuko ngo byaba biryoha nge nzabishyikaho bizaba bimeze bite ese iyo sura bakimara kumumpa twinjiye mu nzu yakoze kandi cyane director wacu uyu munsi ni directrice uri ni directrice oya oya amashusho uyu munsi ni sheri wanjye mutarutwa ingabire Gloria mutarutwa na kabiri ariko gicisha muna mwite gogo burya nabyo ngo birafasha gogo cha gogo ni bizi gogo ano ko madam wanjye arangije gukamerika ibintu byo gusettinga kamera n'ibindi byose mu kuvuga ariko kureba muri kamera gusa niyo nagusubiza sinkurebe ariko si bibi bigi turi live voilà okay twese komeze neza mu bice bitandukanye my name is Didas uyu munsi bya n'iby'agaciro kuba nasuwe hano ni mu rugo nyine hano ni mu rugo busanzwe nasuwe n'umushuti wanyu wita kwa kwigira isa umeze neza muraho nawe Dita meze neza rero cyane madam wabonye ko ibintu ari sawa hari bavuze ko ngo waba warankopeye ni ukuvuga waranshishuye nyine ushaka nawe gukora ubukwe niko bimeze se kureba umugore wanjye cyane urakoze ikibazo warumbajije ko naba naragukopeye cyangwa naragushishuye akazamvugo z'urubyiruko rw'iki gihe nk'abantu tugiye kubaka mu by'ukuri ntabwo ariko bimeze buriya mu buzima bwa buri munsi ku muntu utekereza neza hari ibintu aba afite agomba kuzakora byanze bikunze bimukundiye kubaka rero ni kimwe mu byo nanjye ntekereza kandi nakunze gutekereza ko nzabikora ariko buriya ni nk'iki wenda utekereza ku utekereje ubukwe bwawe nugera mu rugo n'umugore kwa kundi babo bamaze kumuguha nta bintu bufitiye amashyushyu ku bukwe bwawe ni byinshi burya iyo utigeze ukubagana uvuga uti noneho bya binda abantu bemeze yuko ngo byaba biryoha nge nzabishyikaho bizaba bimeze bite ese iyo sura bakimara kumumpa twinjiye mu nzu mu ruganiriro mu cyumba bizaba bimeze bite azaba afite ubwoba bumeze bute cyangwa se njyewe nk'umuntu w'umugabo ni byinshi agatangwa ariko amatsiko nayo ngaje turashimire cyane kandi niba utaragada subscribe kandi akabitsa ko tukanditse subscribe ikindi ntiwibagiwe gukanda n'inzogera yiteza kugira ngo video dushyizeho azageze kugeraho mu buryo bwa notification isa rero abantu basanzwe batakubuza ubundi uri umuyisilamu ugiye no gushaka umuyisilamu kazi ni ibiki bidasanzwe ku mukobwa w'umuyisilamu kazi abantu benshi bakunda kuvuga ati ni abakobwa usanzwe ari beza ariko baritandiye niki cyatumye ukunda sheri wawe kurenza abandi bose akaruta ibihumbi n'ibihumbi agiza by'abakobwa n'abasirayi kwiri urakoze hari icyo waruvuze uti wenda abakobwa b'abayisilamu kazi nuhe mwihariko bashobora kuba bafite kurusha umuntu uwo ari we wese mu by'ukuri biterwa n'umuntu birashoboka ko waba uri umuyisilamu ukabenga ukaba utari umuyisilamu kazi waba uri umuyisilamu kazi ukabenga ukaba utari umuyisilamu nubwo muri iyo myemerere hari ibigiye bizira bitewe n'imyemerere ariko ngarutse inyuma gato ku wanjye kugeza ubu ngubu nta wundi basa icyo ni icya mbere nta wundi basa ni ukuvuga iki haba ku isura ni umwe isura yenyine yirihariye haba ku mutima nubwo abantu bemeza yuko mu by'ukuri ngo Imana ari ireba ku mutima n'umwana w'umuntu hari ibyo abasha kubona byihuse guca bugufi ndetse n'ubumuntu no kubaha Imana ibyo bintu bitatu mvuze nihuta nibyo arusha abandi bose basigaye kuri njyewe kuri wowe yego ariko hari icyo ukomeje uravuga ku mutima undi ku mutima hari umuntu upfa kuyabona se biragoye ariko hari ibimenyetso nk'uko nari mbikubwiye bimwe na bimwe umuntu ashobora kwitaho ukavuga uti rwose nubwo ntabonye ku mutima w'umuntu ariko nibura iyo nibura niyo umuntu ashobora guheraho sheri wawe rero buriya uko bisa kose mumaranye igihe kinini imyaka hafi ngaho irihiritse mukundana wiyitsinda n'imyaka igera muri ine iri hafi no kurenga imyaka ine yego hanyuma hari ibyo riraka hanyuma hari ibyo ari kuvuga by'uko ubwo umuntu yahamya ko ushatse nta mukobwa yamukiye sinzi wenda icyo mwita guhemuka rero mukandi kwa kundi wizeze umukobwa witangaza kwa gati tuzabana ariko yajya kubona akabona mukanya invitation ngo bi igisubizo nuko ntawe mu by'ukuri mpemukiye aramutse ahari
abwo byari kwa kureba agaragara kwibeshya wa mugani wawe yagaragara akabivuga ariko nsubije amaso inyuma kwa kuno muntu atekereza mu mabyiruka ye atari nka ya wa muntu tujye twumva mu mateka bita amahero byiruka rya amahero ngo yakundaga iby'abandi bamuheze nge ntabwo nigeze mu byukuri ngira umukobwa ntendeka kugeza ubwo njye ubwanjye mfata icyemezo mvuga ngo ngera kana ka tugiye kubana nkamuproposa birumvikana ariko kugeza n'ubu ngubu oya ntawe ndabyibuka neza arabyibuka neza hanyuma wenda isa tukomeza twiganirire ukimara gufata umwanzuro wo gushaka wararyamye urasinzira mu ijoro rya mbere ukimara kubwira shere wati tuzabana ugasora save the date ijoro ukiryama sinzi ukuntu wenda wararyamye umeze watekerezaga iki icyo gihe cyane ndatekereza vuga ati ibintu nyamara ibintu ngiye mu banze ibintu sinzi ukuntu biri bimeze hamwe n'iyi myaka n'ukuntu tungana wenda imyaka tumaje ku isi itari myinshi ariko itari na mikeya umuntu ajya kenshi ajya gufata icyemezo yararangije kwiyakira ndi wa muntu rero mu buzima bwa buri munsi utagiye ukunda kurangwa na stress icyiza ndakibona nkagishimira Imana ariko n'ikibi cyaza none nkagishimira Imana nkavuga ngo buri hari impamvu numvaga nyine mu proposer umukobwa ntiyango yaranyemereye wateye ivi ntabwo nigeze ntera ivi ariko namwambitse impeta namwambitse impeta sinakarebe batiri giye gushyira mu muriro ariko nta kibazo turaza gushyiramo indi gusa ntago bita byoroha kugira ngo batiri ishyiremo umuriro niko bari kutubwira ibyo nta kibazo niba kari kugira gutya nta kibazo hanyuma uri kuvuga ko utigeze utera ivi kubera utatera ivi se umugore wenda ntiyabigizeho ikibazo hari abakobwa burya ngo bakunda gutera ivi ukaba wajya no muri kaburimbo imodoka zigahagarara nkunze kuvuze ngo uti hari abakobwa mu by'ukuri iyo uvuga ngo abakobwa bose ibyo bintu barabikunda niho wenda nari kwishinja nk'ikosa birashoboka ko wanabikora kugira ngo wereke mugenzi wawe wenda yuko umukore nk'ibyo abandi bakorewe bagenzi be ariko njye ndi wa muntu nyine ufite uko ateye muri ubwo buryo kumvikana n'umukobwa dukundana kandi tugiye kubana uko biri kose byabaye ari surprise ariko naramubwiye nti mujyana ahantu turicara hari n'abandi bafurenda atabizi ndamushukashuka niba ariko nabyitara byemera burya iyo umuntu mukundana arakubaha naramuhamagaye hariya kwa makuza nti ngwino ndagushaka ngwino ngira ngo twifotoze amafoto yo gushyira kuri save the date aravuga ati se waje tukifotoreza hariya hirya ahandi hantu yambwiye nashaka kwamamariza nuko ndavuga ni oya angana niho nahisemo umuntu rero mugiye kubona arakubaha yarambwiye ati nta kibazo uhagarara gutya ahantu ndi buze nkureba mitema gusanga tugende umuntu rero nabwiye izindi nshuti yuko ngiye kumwambika impeta arinjira izindi nshuti nazo ziba ziraje ndavuga nti bariya ni abafurendi banjye nabo wabasuhuza umwe mu bashuti banjye b'abafamiliye ndetse niyo nari nahaye n'impeta bicaye aho ngaho baduha baratuzimanira barangije kutuzimanira barangije kutuzimanira nuko ndavuga nti uyu ni wa mukobwa nababwiraga tugiye no kubana ntiyahaguruka yabaye nk'agira isoni burya abakobwa bagira isoni ariko arahaguruka ndangije mfata impeta ndayimwambika amarira yitura hasi ngo njya mu byo guhoza ariko aturame mu gihe ati kubera iki tutabwiye muri umuntu wanjye nawe ngahaze ngo siripurize ukuntu ziba zimeze namubwira nti nicyo bita siripurize nyine ni ikimenyetso cyerekana yuko ngukunda kandi nifuza ko twabana ati nabikwemereye na mbere y'igihe niyo utari kunyambika impeta ati isezerano rya mbere ni iriturutse hehe ku mutima ni ibintu twaganiraga mu buzima bwa buri munsi ntabwo rero yigeze avuga ngo ababaye yuko ntigeze ntera iryo vi cyangwa mpfukame ababikora n'uburenganzira bwabo babikora biterwa n'ukuntu umuntu abifata ariko njye ntabyo nakoze kandi nta kibazo kuwo tugiye kubana byigeze bimutera hanyuma tugana ku musozo isaha w'ikiganiro cyacu kugira ngo dufate n'amafunguro amafunguro yo bihangane hari igihe dushobora kuyabereka ugasanga nabo bakeneye kurya ni iki wabwira cyane cyane abasore wenda batinya gushaka akavuga ati ntago napfa gushaka kuko nta nzu ufite urumva nta modoka afite nta miliyoni 30 ufite ntangahe gushaka ubundi bisaba ibyo bintu byose vuze ndaza kuvuga ibintu bibiri ndaza kuvuga ibyaho ntaragera kububatse usibye ko muri igihe gito yangongereyo ariko nze kuvuga n'abateganya kubaka mu by'ukuri ibintu nka bibiri bagomba gushingiraho reka mere kuri icyo ngicyo warumbajije abavuga bati se turamutse dufite byinshi nibwo twashaka hanyuma se mbibarize nta nabo muzi bafite ibyo byinshi ariko ingo zananiye barimo gusaba divorce umunsi ku wundi ubwo igisubizo wowe udukurikiye wenda ugize gute uri buze kuki uhita uvuga uti kwa kanaka n'ejo baratandukanye bakoze divorce yego nukuvuga rero icyangombwa ni ukugira gute ni uguha icyerekezo ubuzima bwanyu mukavuga muti
muri bike dufite cyangwa byinshi tugiye gufatanya urugendo rusigaye ntabwo rwose kubaka urugo cyangwa gushaka umugore cyangwa umugabo bisobanuye ngo nuko waba ufite byinshi duke mwa mufite mu kadunezererwa namo niba navuga gutyo bya bafasha hanyuma rero kububatse ejo mundi ndimo ndi ku mbuga nkoranyambaga nsoma amateka y'umuhanzi witwa Dolly Parton amaranye imyaka 53 n'umugabo we ariko ngo amwe mu banga yagiye akoresha ngo ntabwo yigeze yivanga mu buzima bw'uwo bashakanye kutabwivangamo no kuvuga gute n'umuhanzi kazi ariko ajya mu bitaramo uwo mugabo akagira gute akabyubaha umugabo we bamubaje yaravuze ati ikintu cya mbere mu buzima nuko waha uburenganzira umugore wawe akishyira akizana kuko n'umuntu mukuru wo warashatse kubaka urugo waragiye muri gahunda zishaka ntago ari umwana bayobora aho bashaka yasoje avuga ati ntago mu by'ukuri ikintu cya mbere cyanyuraga kurusha ibindi ngo nuko nabonaga kuba yishimye byarampazaga ndoko umusoza babandi bubatse si byiza kwivanga mu buzima bw'umwe bakanyahubwo mujye mushyaringa cyangwa muhurire muki mu byishimo mugirane n'inama yego yes turashimye mwa mudukurikiye mu bice bitandukanye my name is Didas kwigira isango ushimire cyane kuba wansuye kandi ejo bundi nukoresha ubukwe urabona abona share nyina urabona kuno asigaye asariko azaza muzaza na rwose ni kizuba zuba yes kizere ko rero ubukwe bwawe kandi tuzabutaha twifurize n'urugo ruhire muzabyare hungu na kobwa n'impanga murakoze wowe ndayicyo nasorezaho ndashimira abantu batandukanye bakomeje kutwereka ko bari hafi yacu mu bintu byanaye n'imyiteguro y'ubukwe icyo ni cyambe by'umwihariko muryango wa Flash FM na Flash TV buriya n'abantu batuba hafi mu buzima bwa buri munsi birumvikana nk'ahantu dukorera ababyeyi inshuti ndetse n'abavandimwe n'abandi mwese muvuga muti yisa cyangwa se n'umudamu we twagiye tubana neza kandi tuzababa hafi igisigaye nasorezaho no kudusengera.